Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze kuri Iyungure BTV. Twujuje 3,000 by'abasubscribers, ni ukuri reka mfate umwanya nshimire wowe wakanze subscribe, Imana y'amahoro ikumpere umugisha. Sinakwibagirwa nanone kubifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Hari ibyo wateguye wagomba kugeraho uyu mwaka urangira niko wabyifuzaga, niba warabigezeho congratulations, kandi utarabigezeho nawe nanone ntarirarenga, haracyari igihe. Intego ni ugutsinda kandi ugakora utikoresheje, ugashyiramo imbaraga, amaherezo uzabigeraho. Hari abakunzi bacu batubajije ubusobanuro bw'amazina, hari n'andi twabateguriye asobanura umugisha cyangwa se aganisha ku mugisha. Izina ni ikintu gikomeye nk'uko mpora mbibabwira, niyo mpamvu ugomba kwita cyane ku izina ugiye guha umwana wawe. Nguhaye ikaze. Umukunzi wacu yatubajije izina Consilie. Consilie ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri latin, rikaba risobanura guhuza cyangwa se umujyanama. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Goleti. Goleti ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura icyitaweho mu kurebwa. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Mariela. Mariela ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Italy, rikaba risobanura ukunzwe cyangwa se inyenyeri y'inyanja. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Lies. Lies ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura Imana ni umucamanza. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Aiden. Aiden ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Ireland, rikaba risobanura umuriro muke. Ubu noneho ngiye kukubwira ya mazina aganisha ku mugisha cyangwa se asobanura umugisha. Izina rya mbere ni Akisha. Akisha ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Sanskrit, rikaba risobanura umugisha. Irindi zina ni Behati. Behati ni izina rifite inkomoko muri Afurika, akaba ari izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba risobanura umugisha cyangwa se uzana umunezero. Irindi zina ni Celia. Celia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri latin, rikaba risobanura icyo mu ijuru cyangwa se ubutaka bwahawe umugisha. Irindi zina ni Cheiko. Cheiko ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Japan, rikaba risobanura umwana wahawe umugisha. Irindi zina ni Elysia. Elysia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura uwahawe umugisha. Irindi zina ni Esme. Esme ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bafaransa, rikaba risobanura ukunzwe. Irindi zina ni Ingrid. Ingrid ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Scandinavia, rikaba risobanura uwahawe umugisha cyangwa se uzana ibyishimo. Irindi zina ni Isadora. Isadora ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura impano. Irindi zina ni Jessica. Jessica ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura impano cyangwa se umugisha. Irindi zina ni Kiara. Kiara ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Italy, rikaba risobanura urumuri cyangwa se uwahawe umugisha ku rumuri. Irindi zina ni Maribel. Maribel ni izina rihabwa umwana w'umukobwa,
rikaba rifite inkomoko muri Latin no muri Espagne, rikaba risobanura uwahawe ubwiza cyangwa se umunyamugisha mu bwiza. Irindi zina ni Nessa. Nessa ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura igitunganye cyangwa se umunyamugisha. Irindi zina ni Zara. Zara ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Barabu, rikaba risobanura umwamikazi. Irindi zina ni Adam. Adam ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Afurika, rikaba risobanura Imana n'umugisha. Irindi zina ni Asha. Asha ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura kwishima cyangwa se umugisha. Irindi zina ni Baraka. Baraka ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Barabu, rikaba risobanura umunyamugisha cyangwa se uwahawe umugisha. Irindi zina ni Enda. Enda ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka muri Taki, rikaba risobanura umunyamugisha cyangwa se ugoye kuboneka. Irindi zina ni Gianni. Gianni ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Itali, rikaba risobanura Imana yambereye nziza. Irindi zina ni Jason. Jason ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura ukiza cyangwa se umurinzi. Irindi zina ni Jess. Jess ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura impano. Irindi zina ni Loreto. Loreto ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura igitangaza. Irindi zina ni Mateo. Mateo ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Espagne, rikaba risobanura impano y'Imana. Irindi zina ni Ligaho. Ligaho ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Espagne, rikaba risobanura impano y'Imana cyangwa se impano itangaje. Irindi zina ni Yanis. Yanis ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura Imana ni nziza. Irindi zina ni Zebadia. Zebadia ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura impano y'Imana. Aya niyo mazina naguteguriye uyu munsi, aya ni amazina meza atari popular cyangwa se amazina ushobora gusanga ahantu aho ariho hose. Ni amazina rero wakwita umwana wawe, abaye ari umuhungu cyangwa se umukobwa.